Sobanura abandi banyeshuri umusobanura gute se haramwibisha inyuma mu byatsi eh Green Hills Mwihute se mu kirambo buza ni buze bangahe buze bangahe Ah sti Urabona imbesire ngo uransubirishamo Hanyuma wowe rero Singutumye kuri Sambro Jya kuri direction kano kanya kuri office Unsangupfukamye kandi Ndiyo kukwitsa rugonganisha ubuyobozi buri kanya biguma kugira iherezo